amagambo nta buryo abantu bashobora gukireya bakarema imyuzure babipanze bakarema imiyaga y'isuri babipanze kandi byarangiza bikarimbura imbaga y'abantu bikarimbura igugudu ndetse n'ibirekorwa remezo bigasoza inama ziteranye ziri kwiga ku kibazo cyabayeho zivuga ziti nyamuna mwaka byaramwe biragaragara ko ibyuka bihumanya ikirere byagize kandi abantu bwabo ariko wabyikoze ku bintu byabo cyane buri kintu cyose kigiye kwiga n'amakuru kigiye kugenda gihereza abantu abantu bari buze gutanga ibitekerezo bishobora kuba bishoboka dushima Imana cyane kubw'umugisha twongeye kugira Imana yongeye kunezezwa no kuduhereza aka kanya kugira ngo ducukumbure ibyayo izina ryayo rishimwe cyane Amen nongeye kunezezwa no kubana nawe rero nk'uko abantu bamaze kutumenyera kugira ngo turebe uko ubuhanuzi muri iyi minsi babisohora ariko tubirebeye mu mucyo wa Bibiliya yego ngira ngo rero tugiye kureba ibintu bikomeye cyane uri buze kugenda utunyuriramo muri makeya ndetse tugende tubyimbikamo ariko mbere yuko tuza kwinjira muri gahunda nyirizina ndagira ngo mbanze nkwakire ya murakoze cyane ngira ngo muramenyereye unyakiriye yitwa Samuel ndetse nanjye nitwa Philippe Mazimpaka ngira ngo muratumenyere rero ndabashuje mu izina rya Yesu Imana y'amahoro ibaho umugisha cyane yego Imana iguhe umugisha cyane rero ndagira ngo wenda mbere yuko dutangira dusenze utunyiremo make mu bintu twaba tugiye kuganiraho bitumye tuza muri aka kanya uyu munsi tugarutse hano muri studio ndashaka ko tuganira ku ngingo ikomeye cyane kandi ingingo iremereye kubijyanye na climate change uyu munsi turaza kwimbika turaza kugiramo utuntu dusa n'amasiyanse turasa nabinjira muri siyanse mu gakeya kugira ngo birasaba yuko nyine abantu bagura ubwonko cyane kugira ngo tuze kumva iyi ngingo turaza kwinjira muri siyanse tureba ibijyanye na climate change ntabwo nanone twinjiramo cyane kubera ko byimbitse cyane ariko nibura turaza kuvuga ibishobora kudufasha noneho tunabihuze n'ibijyanye n'ibiri kugenda bibaho turabona inama zigenda ziterana uyu munsi tuvugana dufite COP 23 ni inama y'umuryango w'abibumbye kubijyanye n'imihindagurikire y'ikirere n'ingorane mu bijyanye n'ibidukikije uko bigenda byononekara ubu nuko ngo ibihugu birimo biraganira kuri iyo ngingo ubwo rero kuri uyu munsi ikintu ngira ngo tuze kuganiraho ni iki ese mu byukuri ibi bintu hari amakuru ya gihanuzi byabidufitiye neza tuzi ihame ry'ubuhegeriyane murabizi neza uburyo kimwe gishobora gukorwa ariko inyuma yacyo wenda hari ikindi ukareba ibiri inyuma ntumenye ibiri imbere cyane cyane ku isi nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuga ubigeze mu mwijima w'icuraburindi cyane mbese hakaba habo guterana amagambo gutegura ibikorwa runaka kugira ngo abantu bazagere ku musaruro w'ikintu runaka yego ubwo rero uyu munsi nicyo tugiye kujyamo turajya kubijyanye na climate change gusa kandi noneho turaza kureba uburyo inyoko muntu ifite ubushobozi bwo kurema ibiza n'imyuzure ndetse n'imvura hanyuma byarangiza bikaba byatera ibibazo n'urugero turaza kubyinjiramo ubwo nyine turaza kubyinjiramo turabijyana na n'ubuhanuzi turabijyana n'ijambo ry'Imana ese Bibiliya yavuze iki ese nk'uko ubuhanuzi wavuze iki hanyuma turebe ibyo bintu ahantu bishobora kuba bihurira murakoze cyane ngira ngo nicyo ngicyo numva turi buganireho ndumva rero tugiye kuganira ku ngingo ikomeye kandi tureba bitewe n'uko muri iyi minsi turi mu gihe cyabyo turi mu gihe inkongi z'umuriro zabaye nyinshi imiyaga yabaye myinshi imyuzure yabaye myinshi ni ukuvuga ngo tugiye kwitegereza mu ishusho yagutse mu buryo bwose amakuru isi duhereza kugira ngo twinjire mu buryo burambuye yego reka rero twicishe bugufi udushyire imbere y'Imana dusenge kugira ngo tuze kwinjira muri iyo gahunda tumaze kwiragiza Imana kugira ngo ituyobore murakoze cyane reka dupfukame hanyuma twiragize Imana data mwiza uri mu ijuru mubyeyi udukunda turagushimye tugushimiye kuri Imana nziza uhabwa icyubahiro uyu mwanya tugiye kwiga ijambo ryawe tugiye kwiga ubuhanuzi tugiye kwiga ibintu bikomeye ndetse bikomere n'abanyabwenge b'isi twebwe tugufite nk'Imana none rero turakwiringiye ngo inubane natwe weze imitima yacu ufasha abari kutwumva kandi twese mwami turakwinginze ngo twiteguze kuko tubona tugeze mu bihe biheruka cyane tukwambaje mu izina rya Yesu amen amen yego urakoze cyane rero Philippe Imana iguhe umugisha cyane
ngira ngo nubwo tugiye kwinjira muri aya makuru kandi akomeye, ndagira ngo abantu bajye bibanda ku mpamvu ituma tuvuga bene nk'aya makuru, tukayahuza no gusohora k'ubuhanuzi. Hari igihe abantu bumva amakuru bigasoza batahanya amakuru. Ese umuntu ari kumva amakuru abagomba gukora iki? Urakoze cyane Samuel. Ngira ngo impamvu rimwe na rimwe amakuru atangwa ndetse akanahuzwa nyine n'ubuhanuzi, kuko tuba tureba cyane cyane kuko twebwe ntabwo ibintu bijyanye na politiki biba bitureba, ntabwo biba byihutirwa kuri twebwe ibijyanye na n'ibindi, ariko iyo bigeze ku bijyanye n'iyobokamana icyo gihe nyine turahaguruka tukagaragaza iby'iyobokamana uko bihagaze. Ni nazo mpamvu cyane cyane ko Yesu hari ibintu yigeze kuvuga muri Matayo 24 agaragaza neza uburyo ibiza bizaza, indwara z'ibyorezo, imitingito, ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi aravuga ngo bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa, ndetse yanabitanze nka bimwe mu bimenyetso bizagaragaza ko agiye kuza. Ni nazo mpamvu tubyitayeho tukabicukumbura neza, bituma kuko ikarita ubundi ikarita iyobora abagenzi, ushobora kuba ufite urushinge rwa dira cyangwa se ufite kara ka busore, ufite ikarita iragufasha kugira ngo umenye ahantu uva naho ujya. Ubuhanuzi rero ni ikarita iyobora abagenzi. Iyo tubonye uburyo bugenda busohora biragenda bigahita bidufasha, noneho natwe tukamenya aho tuvuye, tukamenya naho tugana, bityo tukamenya n'uburyo tugomba gukomeza no gukaza imyiteguro twitegura umwami wacu Yesu Kristo ugiye kugaruka. Nicyo rero biba bigomba kugira sukunguka amakuru y'ubwenge gusa ngo noneho hasigaye abantu bumve nyina matsiko arashize cyangwa se barushaho kugira amatsiko gusa, ahubwo ni uburyo bwo kwitegura umwami Yesu tuba dushaka. Ni ukuvuga ngo abantu bagishinge hagati cyane mu gihe bumva amakuru y'ubwoko bwose, abantu mu gihe bumvise amakuru y'isohora ry'ubuhanuzi bajye bumva ko igikwiriye ari ukongera umwiteguro mu mutima. Yego, kongera umwiteguro mu mutima niko kamaro k'amakuru aba yatanzwe kugira ngo abantu bongere bashake Imana, bongere bashake uko bayigiriraho umugisha. Utaratuye ibyaha byature, utarihanye yihane, kuko uwo niwo mwitegura Imana iba ikeneye mu gihe tuvuga bene aya makuru. Rero ubwo nibyo tugiye kwinjiramo mu buryo burambuye, wenda ugiye kutubwira ahantu tugiye gutangirira. Ndagira ngo wenda dutangire, hari isomo nkunda cyane, ni isomo ry'umuhanuzi Yesaya, bigaragara ko ari rya kino gihe. Ni isomo ry'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 24, turahera ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa gatandatu. Ni amagambo ajyanye neza neza n'ibintu turi kubona muri ino minsi. Nshaka kugira ngo duhite dusoma Yesaya 24 umurongo wa mbere kugeza kuri gatandatu. Yego, sinzi wenda dushobora gusoma. Nta kibazo, reka dusome. Yego, haranditse ngo dore Uwiteka arahindura isi umwirare, arayiraza arayubika, atatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda bizaba no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kumwishyura. Isi zanyagwa ihinduka umwirare rwose, kuko Uwiteka ari wuvuze iryo jambo. Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Murongo wa gatatu turavuga ngo nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayibamo bagatsindwa n'urubanza, nicyo gitumye abaturage b'isi batwikwa hagasigara bake. Sinzi wenda urumva no magambo mu by'ukuri mu buryo bugaragara neza. Hano haragaragaza ngo Uwiteka arahindura isi umwirare, aragira gutya, ngira ngo iyo mvugo twarayimenyereye muri Bibiliya. Ntabwo bashaka kuvuga ko ari Imana ubwa izubika isi, ntabwo bivuga yuko Uwiteka azahindura isi umwirare. Iyi mvugo ibivuga ngo kubera yuko abantu bahisemo nabi, Imana yemera ko ibyo bibaye. Bibiliya ikoresha imvugo yo kuvanga Imana yabikoze, kandi wenda donc ibishaka kuvuga ngo yabyemeye nuko biragenda bibaho. Biragaragara ko isi zaba umwirare, isi igahinduka amatongo, abaturage bo bagatatana, abandi bagapfa nk'isazi. Hari aho Bibiliya nanone igenda ibivuga mureze kieri, ariko bavuze ikintu gikomeye cyane ndetse ngo nta n'abantu bizacaho. Umva, ibizaba kugurizwa bizaba kugurizwa, ibizaba kumukire bibe kumukene, ubwo bizaba kuworoheje bizaba no kukomeye, ibizaba kumuje bizaba kuri nyirabuja. Ni ukuvuga ngo bizazenguruka ku buryo nta gika cy'umuntu n'umwe uzasigara. Umva, bigomba kugenda bikagera mu nzego zose z'ubuzima. Ni nazo mpamvu kugira ngo wenda witegereze urebe Covid,
Covid ubundi za wabonaga izahera nko ku bantu wenda babakene cyane gahita itangirira gahungura ivana hivanaho. Ariko ikintu gitangaje Covid yaraje, Covid ndavuga Covid 19 iraza igera mu bantu, ntabwo yigeze ibabarira yaba ari umukire cyangwa umukene, ntabwo yigeze ibabarira yaba ari umupasitoro cyangwa se wenda umwizera usanzwe, ntabwo yigeze ibabarira umukecuru cyangwa umuntu ukiri mutoya cyangwa se umusaza n'umuntu ukiri inkumi cyangwa se gutyo, ntabwo yigeze ngo yaragiye ibyabaye ku muja byabaye kuri nyirabuja, ibyabaye ku mugaragu biba no kuri shebuja, mbese no kuvuga ngo nuko nguko mu yandi magambo uko isi yagera imperuka, uko tugenda twegera imperuka, ibintu bizajya biza bireba abaturage b'isi ku buryo buri muntu wese hatitaye ku mafaranga afite, hatitaye ku cyubahiro afite, azibona yageze mu bintu na ubwe avuga ati ibi bintu birarenze. No kuvuga ngo mu minsi y'imperuka hazajya habaho ibintu ku buryo buri rwego rw'umuntu wese ibyo bintu aba ari mugenzi wundi yaba murusha ubutunzi yaba yoroheje, kuko nkuko ruduha urugero kuri Covid 19 niba ufite miliyari yarabaye mu nzu n'ufite igiceri cy'ijana yabaye mu nzu amezi kandi angana, niba yambara agapfukamunwa nawe agakambara, niba ashyiramo metero nawe agomba kuyishyiramo. Ni ukuvuga ngo ibyabaye kukomeye ni kimwe n'ibiba kuworoheje, bose ni uko abanukana uyu munsi bajya kubakingira. Ni ukuvuga ngo rero birimo biratureba nk'uko Imana yabihanuye kandi niko bizagenda birushaho kugenda bimera mu minsi y'imperuka. Urakoze cyane Samuel. Ubwo ronda ngira ngo duhite dutinda noneho kuri iyi mirongo ikurikiyeho, cyane cyane uhere kuri no murongo wa gatanu ngo kandi si humanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko y'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri noneho bagahindura ibyategetswe. Icya gatatu bakica isezerano ritagenza gute? Isezerano ridakuka. Nuko ngo ni ibintu bingahe? Ni ibintu bitatu. Icya mbere bishe amategeko y'Imana, bahindura ibyategetswe, hanyuma gatatu bica isezerano ritagenza gute? Ridakuka. Abisi ubugome bakoze nuko ngo bishe amategeko, barasamba n'abari babasenga ibishushanyo, baratuka, mbese amategeko y'Imana kwa kundi yaza amategeko y'Imana 10 ndetse n'uburyo bwose burambuye asobanuramo ibyo amategeko abantu barayisha. Noneho ntabwo barekeye aho ngawe, ahubwo bahise bateraho noneho batangira no kugerageza guhindura amategeko y'iki y'Imana. Ubu ngubu ukurikije ibintu bigiye bigera ugasanga amategeko y'Imana amwe urebye nk'itegeko rya kabiri abantu bagerageje gushaka kurikuramo riva ngo ntugasenga ibigirwamana cyangwa se ibishushanyo n'iki byose biragenda neza neza risa naho ryibagiranye. Iyo urebye nk'itegeko wenda rya kane rivuga ku bijyanye n'isabato, ubugi isabato yari n'ubundi kuwa karindwi nk'uko bibiri igenza gute ibivuga Saturday bisoza ishyizwe ku wa mbere ariwo abantu bita ku cyumweru, neza neza abantu batuye isi babifata nk'aho ariwo munsi Imana yagenje gute yashyizeho. Donc umugabane munini w'abantu bazi ko umunsi wo ku cyumweru ari umunsi Imana yagenje gute. Oya, bimaze kuba gikwira ni Imana ngo yawushyizeho. Yego, naratangaye ejo bundi mu nteko nkuru ya Amerika barimo babaza, hari umusenateri wabajije ngo mbese ni ukubera iki hari leta zitatoye ku cyumweru, baravuga ngo kuko twe twizera Imana ngo twubahirije itegeko rya kare. Urumva donc kubahiriza icyumweru, urumva isi imaze kugera mu rwego rw'urujijo, abantu byamaze kwivanga burundu kubera igihe ibi bintu bimaze. Nubwo ngo Satani yabiteguye igihe kinini cyane agira ngo azakureho isabato, agenda bitegura ndetse agenda akora bihuza n'uko abantu bagiye babigiramo uruhare. Satani yagiye akoresha ari abantu bafite amafaranga, abafite icyubahiro, bafite ubushobozi, bafite amashuri, bafite n'ijambo bavuga rikijyana, bavuga ubu ngubu ngo basigaye bavuga ngo niba ngo bavuga ngo rikagenza gute ngo baravuga rikumvikana, sibyo? Nuko ngo ibintu bigenda bihinduka muri iyi si. Noneho abantu nk'abo ngabo rero kubera ko bagiye bakora bene ibyo ngibyo, hagiye harimo abami, ibikomangoma, abacamanza, abayobozi mu bya politike, abayobozi mu by'amadini mu buryo runaka, abo bose kombinezo imeze gutyo iragenda ituma iby'Imana bizamo filozofi. Noneho imaze kuzamo ibintu by'ubucurabwenge bisoza noneho byerekezwa mu ruhande Satani yabipanzemo, ku buryo ubu ngubu isi yose, reka nkubwire, hari umugabane munini w'abantu benshi batari indyarya bakunda Imana, bajya mu nsengero kandi mu by'ukuri bazi ko basenga Imana kandi koko basenga Imana, ariko mu by'ukuri
bakaba batazi na bugingo nubuko gusenga ku cyumweru ari ibintu satani yatekenitse bakaba bazi uko rwose ari umunsi w'Imana cyane cyane ko bamwe bavuga batumva harimo bavuga bati kera umunsi wa Mungu wari sabato kiriziya yitoreza umunsi w'icyumweru ibyo ngibyo wenda kiriziya yo ihamya yuko ari we yitoranirije ibyo birazwe noneho ariko hari nk'abandi batabize gutyo sibyo hari nk'abandi baze bavuga bati wenda umunsi w'Imana wari sabato ariko noneho turuka ku cyumweru kubera ko roho mutagatifu nanone yaje mu ntumwa cyangwa atanze ku Kristo ari wo munsi yazutseho yazutseho bakavuga ati ni nawo munsi ngo w'umwami ubwo Yohana ngo yajyaga mu mwuka ngo wabona umunsi w'umwami kandi nta hantu na hamwe muri bibiliya bigeze bavuga yuko ku cyumweru ari umunsi w'iki w'umwami ahubwo umunsi w'umwami bavuze ko ari isabato ubwo nk'ibyo abantu bakaba batagenje gute batabize hari amagambo cyane nkunda yavuzwe muri Petero avuga kuri Pawulo haraho yababwiye ngo mwibuka ko kwihangana k'umwami wacu uwo murongo urawibuka aragakiza ushate warirambura reka iryo somo turirambure turisome yego mu rwa kabiri rwa Petero yego urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu ku murongo wa 15 umurongo wa 15 yego baranditse ngo mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu aragakiza nkuko mwene data ukundwa Pawulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe amen ndetse no mu zandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo yego icyakora zirimo bimwe biruje gusobanukirwa iby'abaswa bahindagurika bagoreka nkuko bagira ibyanditswe bindi bakizanira kurimbuka urumva aya magambo urumva buryo akomeye cyane nuko ngo hano aramaragaragaza ko mu nzandiko za Pawulo we ntabwo Pawulo ari ufite ikibazo hari nibintu Pawulo yagiye asobanura neza ariko abantu kubera ururimi yakoresheje abantu bigasoza bagenje gute babyumvise nabi ntavuze ngo babikora kuri icyo gusa ahubwo ngo bafite akamenyero ko kubikora ku byanditswe bindi sibyo ku buryo yumva akavuga ati uyu murongo ariko wakabivuga gutya muri iki cyo kuvuga ubwo bari bavuze gutya agasa n'uhengeka natanga ubusobanuro bwawo akana akaba yanavuga ni nazo mpamvu bamwe uzajya kumva agasoma nko muri bibiliya wajya kumva noneho aravuze atari ko ukurikije urabana nkiringiri riciraho iteka abantu kandi Imana ikunda abantu nta mpamvu yo gucira abantu wiki kwiteka urumva abantu nkabo bagiye bafite ibintu bararikiye aragenda agafata ibyanditswe akagenda abigoreka uhanyuma ariko baravuze hano ngo bakikurira kugenza gute kurimbuka gutebutse cyangwa se kwihuse noneho twajya nko mu mategeko ugasanga wenda hari nk'abandi bavuga bati nk'abantu Pawulo yavuze ngo ntitugitwarwa n'iki n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu noneho ugasanga umuntu afite gahunda yo kuvuga ngo sinkurikiza amategeko y'Imana ngo ntwarwa n'ubuntu bisobanura iki birasobanura ngo ntasobanukiwe n'ubuntu bwaribwo kuko Imana itanga ubuntu yatanze ubuntu kugira ngo wabarire umuntu kubera ko yananiwe kuba yisha amategeko y'Imana noneho akaba agomba kubabarirwa agakenera ubuntu bw'iki ubwo uyu uvanye amategeko ubuntu ntabwo biba bugikenewe nose ndagirwa ubuntu bw'iki kandi amategeko angaragariza icyaha yagenje gute yamaze kuvaho nubwo ngo niba mvanye amategeko y'Imana ubwo nta nicyakizagenza gute abantu nta n'ubuntu bukenewe abantu bizi iby'amategeko baranabizi ntabwo uje udefinisi icyaha nta tegeko nuko ngo igihe cyose tugiye kuvuga ngo uyu ni umunyacyaha haba mu rubanza n'ahandi tushingira ku kuvuga ngo itegeko rivuga iki noneho iyo umuntu yakoze ibinyuranyije n'itegeko tuvuga ko yakoze iki noneho uwakoze icyaha rero ubwo iyo tugiye mu buntu bw'Imana akenewe ubuntu bwa Kristo kubera ko ari umunyabyaha noneho ubunyabyaha rero buradefinishwa n'amategeko none tuvuga ngo Yesu yabambye amategeko ku musaraba rero cyangwa tuvuga ngo yakuyeho amategeko birasobanura ngo nta nubwo tugikeneye ubuntu bwande isi niriba biri kumvikana cyane rwose usibye ko hari igihe abantu baba bafite umutima wo kwinangira ariko ngira ngo nk'ayo magambo ubutubwi arasobanutse cyane ni ukuvuga ngo nk'uko no mu buturo bwera byari bimeze amategeko yari mu isanduku ariko intebe y'ubuntu yari iteretse hejuru yayo amen ni ukuvuga ngo ubuntu bwa Kristo bwari hejuru y'amategeko ariko buje gushyigikira icyo amategeko asaba kugira ngo bushoboze umuntu kugera kuri kwa gukiranuka Imana yifuza ku muntu icyo kintu rero Imana igidufasha cyane kugira ngo abantu banagisobanukirwe bacyumve amen bumve ko impamvu y'uko Imana yatanze ubuntu ni ukugira ngo umunyabyaha utabonye bene ubwo butungane binyuze mu mategeko ahubwo Kristo amushoboze
iby'amategeko asaba ahunda amagambo cyane ari mu Baroma igice cya gatatu murongo wa 31 aho Pawulo noneho yabonye abantu bashobora kuzumva nabi ibyo yavuze cyangwa bakumva nabi ibyo Kristo yavuze ahita avuga mu Baroma 3:31 yavuze ngo iki reka wenda tuhasome Abaroma 3:31 hadusomere haranditse ngo mbese none duhinduza ubusa amategeko kwizera ntibikabeho ahubwo turayakomeza urumva ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu atekereza ko kwizera gukuraho amategeko cyangwa guhita kwiyagira ubusa agahita avuga ati ngiye rwose nakijwe n'ubuntu bwo kwizera ntabwo amategeko akindeba ariko hano aravuze ngo mbese noneho duhinduza ubusa amategeko kwizera dufate kwizera kwacu kugira ubusa amategeko aravuga ati reka da ahubwo niba dufite kwizera turagenza gute turayakomeza imana ishimwe cyane birahita bitugaragariza ko amategeko nyine nayera ngo twari turi kureba hari abavuga ngo abaturage b'isi bishe amategeko y'Imana barangije bahindura ibya byategetswe noneho icyanyuma gikomeye cyane ngo bishe isezerano kuva 31 murongo wa 16 hasome wenda kugira 31 umurongo wa 16 yego niho havuga ibijyanye n'isezerano ridakuka yego haranditse ngo nuko abisirayeli baziririza isabato bajye bayitondera mu bihe byabo byose ibisezerano ridakuka amena nuko ngo umwisirayeli uwari we wese yego haba mu byamiri twita mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka n'umwisirayeli turimo turajyana ubutwe turabisirayeli mu buryo bw'umwuka amen yesu ashimwe turabisirayeli rero baravuga ngo umwisirayeli wese yubahiriza isabato kandi ibisezerano birasobanura ngo abisi impamvu ngo havutse ikibazo gikomeye cyane ubu ngo abaturage b'isi bakaba batwikangasha sigara bake nuko abantu bishe amategeko y'Imana bahindura amategeko y'Imana sibyo bica isezerano ridakuka ubwo birasobanura ngo bica isabato rero ibi bijyanye n'uburyo abaturage b'isi ari bayihumanije nibyo bintu turi buze kujyamo hanyuma noneho niturangiza tubitindemo no kuvuga ngo bahumanije isi kubera ibyo bintu bitatu kandi ibyo bintu bitatu bisobanuye ko bataye kubaha Imana guta kubaha Imana rero kwabahesheje ubwenge bwo kugira ngo bakore buri kintu cyose gishobora guhumanya isi yego buri Samuel rero ndagira ngo mu gihe abantu badukurikiranye cyane twahuze tuvuga ngo abantu ubu inama tuvugana ya COP 26 ubu tuvuganirimo sibyo wenda iki cyigisho gishobora kuzajya hanze wenda isa nayarangiye cyangwa se kinarimo ariko ikigaragara ni uko iyi nama irimo kandi ikintu bari kuganiraho nicyo bita climate change bisobanura imihindagurikire y'iki y'ikirere hanyuma rero imihindagurikire y'ikirere ubona kuko hari ibintu kuko bigenda bibaho hari ibintu bigenda bibaho ukabona urabona imyuzure ukabona imiyaga y'ishuheri ugasanga udusozi tumwe ndetse twenda no kurigita ugasanga amazu yarenzweho rwose ibyo bintu byo binariho mu buryo bugaragara tubibona mu bihugu byinshi mu Bubiligi hehe umva ibintu birimo biracika cyane biracika cyane rero urumva ibyo barabiganiraho birahangayikishije ariko noneho tukongera tukibaza ese mu byukuri kubera ko ibintu bibera muri iyi se satani ni umwami w'umwijima ku rwego rudasanzwe kandi ni n'umushukanyi ese mu byukuri nta buryo hari ibikoresho cyangwa ibikorwa yaba arimo afitemo mwimbaraga ndetse no muri izo nama zitegura nta bikoresho yaba afite mu gukoresha iryo hindagurika ry'ibidukikije nabyo rikagirwamo uruhare uretse kuvuga ibyuka bihumanya bijya mu kirere ese ntabwo byashoboka ko ibihugu biri guterana ngo bijye inama y'icyakorwa byaba bifitemo uruhare runini rurenze ibyuka byo mu kirere gusa yego none se ko biri yatubwiye ngo abantu bazajya bicara ku meza amwe babeshyana yego ni ukuvuga ngo bajye gushaka igisubizo ariko bazi n'iki gitera yego donc bashakira igisubizo ikibazo kindi gitandukanye n'icyo bazi ubwabo yego hari ntuza hari technology ubu ngubu iriho ariko abantu benshi ntabwo babize ntabwo babize ubu iki kirere tubona iki ngiki umva tubona kino kirere tubona hano hejuru iki kirere ni isibaniro ry'abanyabwenge kuri iyi si ni isibaniro ry'ibisirikare kuri iyi si ni isibaniro ry'ibisasu bikomeye cyane mbese ubu iki kirere ubona kiberamo ibintu
noneho ikintu gitangaje ni uburyo ibintu bigenda bikorwa warangiza noneho ugasanga bifashe n'ubundi busobanuro rimwe na rimwe ugasanga abantu nyine bagikunje ngo runaka ariko ugasanga ikingenzi kirengagijwe sinzi wenda ngira ngo ni ibintu byumvikana umuntu wenda ni dukomeza gusesengura iki kigisha ari buze kubyumva ahubwo Imana idufashe cyane kugira ngo abantu batega amatwi ntagari uko nyirizina duhakanye ko nta hindagurika ry'ikirere rihari biraba rwose pe ahubwo icyo turi kwibaza nta ruhari bihugu bibigiramo bigashyiramo imbaraga runaka bikaba bifite ikoranabuhanga runaka hakaba hari ibikorwa nabyo bigashyirwa muri iyo njyana urakoze cyane mbiyandi magambo nta buryo abantu bashobora gukreya bakarema imyuzure babipanze bakarema imiyaga y'ishuheri babipanze kandi byarangiza bikarimbura imbaga y'abantu bikarimbura imidugudu ndetse n'ibirekorwa remezo bigasoza inama ziteranye ziri kwiga ku kibazo cyabayeho zivuga ziti nyamu na mwaka byaramwe biragaragara ko ibyuka bihumanya ikirere byagize kandi abantu ubwabo aribo babyikore ese ibintu birashoboka cyane nkurikije ibyo tugiye kwiga n'ibyo n'amakuru tugiye kugenda duhereza abantu abantu bari buze gusanga yuko ibyo bintu bishobora kuba bishoboka reka guhereke wenda ubu hari tekinoloji irimo ndaza kuyibasobanurira nagize amahirwe yo kuba wenda mu gukurikirana ibintu bya shimi cyane ibintu bya za shimi gutyo na za fizike kuvuga ngo ntaga abantu bafite urwitwazo yego hari ukuntu umuntu avuga ibintu bakavuga ati dukurikije nuko ameze nta ni nkandagira bitabo ni yanabyize nanabisobanukiwe yego ni uguterateranya no kuvuga ngo usibye na pariti y'ubukamana mu ishuri wabinyuzemo cyane no kuvuga ngo ushobora kutubwira ibintu wenda binahuje n'ubwenge bw'isi ariko tubijyanye muri sanse y'ubukamana bihuye neza yego ubu kubijyanye n'ihindagurika ry'ibidukikije cyangwa ry'ikirere njyewe hari ibintu njya mbona nkumva ndababaye cyane hari amateka mbafite nkumva ndababaye cyane ubu uyu munsi ubu samwe waruzi uko abantu nyine icyo kibazo twibazaga waruzi ko ubu abantu basigaye barema cyangwa bagaprovoka cyangwa bagatuma imvura igwa kandi itari kugwa ibyo bintu nigeze gusa n'ubyumvaho ubwo sibyo ko hari igihe wumva ukagira ngo nibihuha bitewe nuko umuntu nta makuru abahagije afite ariko ndashaka kutwinjiramo nyirizina ukaduha ayo makuru urakoze cyane ndagira ngo wenda abantu badukurikiye twitegereze kuri kara ka video ngiye kubereka urugero nubyo kuko ni byinshi cyane ni urugero rw'umwuzure uwibasiye agace runaka ndaza kugenda muraza kubibona ndetse n'abashobora kubona link hariya irahari twayishyizeho hariya kuri screen mushobora kuyibona noneho muraza kubona neza uyu mwuzure wibasiye ahantu ndaza kugira ngo mbibabwire uyu ni umwuzure uzwi mu mateka waremwe n'abantu kandi urimbura hafi village yose ndagira ngo wenda turebe Yesterday, Lynmouth was a peaceful holiday resort. Today, it is a ruin. Pathé cameraman Bill Jordan was on the spot soon after floods had swept down from the hills to smash the little town. And this is his story. I knew very little about Lynmouth before I arrived. When I looked around, I was almost glad I didn't. Friends had sent me picture postcards of Watersmeet, a beauty spot only a few miles away. It looked very pretty and quiet. It was this stream, swollen with rain, that became a raging torrent, and it was these boulders that were swept down to Lynmouth to destroy shops, hotels, and homes. In one single night, the main street had become a wild, churning river. It was dark red from the Devon soil. When I was there, nobody could tell for certain how many had been killed. We knew it was at least 22. I talked to some of the people who had lost their homes and their friends. They were still bewildered, still unable to grasp that their little town, which some of the locals used to call Honeymoon Town, was now just rubble. They told me of the awful speed with which the flood struck and of the dreadful sound of the water roaring and smashing its way through their homes. Already work has begun to mend the battered town. The army is there, and with them the men of the St. John's Ambulance and the women of the WVS, just as they were during the blitzes. Help has been generously given. Nearby villagers have opened their homes to give shelter to the homeless.
broken furniture littered the streets. As I stepped over the rubble to leave Lynmouth, a great dark cloud hung over the little town. Slowly, rain began to fall again. Ngira ngo hari ku bantu ushobora kuba ubonye ikaraka video cyangwa se iriya video baragaragaza neza uburyo mwabonye ni video n'ubundi ukurikije ni video za kera cyane ni imaze igihe kubera ko uriya mwuzure wabaye mu 1952 mu 1952 birasobanura ngo mu 1952 abantu bari bafite ubushobozi ubwo kwemfiruwansa cyangwa se bwo gutuma imvura igwa nk'ahantu bakahatera umwuzure babipanze mu 1952 ubu turi muri 2021 ngumva imyaka ishize turaza no kureba wenda n'imyaka mbere yaho gatoya ariko uyu mwuzure ufite izina ubundi bawita Lynmouth disaster nubwo ngo ni disaster cyangwa ni ikiza cyateye mu gace bita ntuza Lynmouth ku buryo umujyi wose cyangwa se ntuza village yose yaragiye irakuburwa neza wabonye uburyo amazu yasenyaguritse bidasanzwe nyuma yaho haje abantu batandukanye baravuruza inzego zitandukanye wabonye murabona abasirikare muwe na murakomeza kubyitegereza abasirikare ndetse n'abantu batandukanye barimo barakora ubutabazi bw'ibanze barimo baragerageza kongera gusana barimo baragira gute urabona ni ibintu byabayeho uyu ni umwuzure waremwe n'abana b'abantu ni ikintu gitangaje cyane ngira ngo hari ikinyamakuru cyabigarutseho mu mwaka wa 2001 ku itariki ya 3/8 witwa Andrea Grace yahise abigarukaho cyane mu kinyamakuru cyitwa New Scientist. Noneho ngira ngo urabona baranditse ngo rain making linked to killer flood. Biva ngo ikorwa ry'imvura ifitanye isano n'umwuzure wagenje gute wishe cyangwa wishe abantu. Mu yandi magambo n'umwuzure wishe abantu ariko uturutse kuba warakozwe hari gukorwa imvura. Ngira ngo reka dusome neza turebe ibintu yanditse yanditse ngo artificial rain making operations may have caused a storm that nearly wiped out an English village in 1952 ngo imvura yakozwe mu buryo buri artificial ni bwa buryo nyine atari imvura isanzwe butari naturelle cyangwa necho cyangwa se butari uburyo busanzwe karemano bw'imvura isanzwe ahubwo imvura ikozwe n'abantu noneho ngo izo operations cyangwa se ibyo bikorwa ngo byaba byarateje umwuzure cyangwa se iri yashuheri sibyo ngo that nearly wiped out an English village yose cyangwa se urusisiro rwose mu Bwongereza mu mwaka wa 1952 ndetse baranditse ngo new evidence ndagira ngo babwire ko ibi bintu bimaze kuba abantu batangiye kubyibazaho babikemanga ndetse banavuga ko hari experiments zari ziri gukorwa ndetse na guverinoma y'Ubwongereza sibyo ibiro bya gisirikare by'umwami bya Air Force by'ingabo zirwanira mu kirere byari biri gukora kuri experiment byatangiye kuvuga ngo ibi bintu bitewe na leta abantu bagenza gute leta igerageza gushakisha uburyo bwo kwidefanda mu buryo budasanzwe bakoresha defense bishoboka ariko nyuma yaho byaje kugaragara ko icyo kintu cyari kigenje gute cyari cyabayeho reka dusome wenda uyu munyamakuru na ukuntu abivuga new evidence has emerged that the UK's Royal Air Force was carrying out cloud seeding experiments that could in theory have led to the disaster. Ngo ibimenyetso bifatika no new evidence ibimenyetso noneho ubu ngubu muri 2001 ari kuvuga avuga ibyo mu 1952 arama ngo noneho ibimenyetso byagenje gute byaragaragaye bigaragaza yuko ibiro by'ingabo zirwanira mu kirere by'umwami by'Ubwongereza byari biri gukora ubushakashatsi bwitwa cloud seeding experiments ngo that could in theory have led to the disaster ubwo bushakashatsi bwaje guturukamo icyo kiza cyagenje gute cyateye aho ngaho bari barimo bakora iki bari barimo bashaka kugira ngo bakore imvura
noneho nibarangiza turaza kureba hepfo icyo bari bagambiriye iyo mvura noneho imvura ihite iza ariko yaje mu buryo hari wenda batabiteguye ariko turaza kureba ko nyine biranategurwa noneho irangije irazihita ihanagura neza neza mu buryo budasanzwe mwabonye iyo mivumba ukuntu byari bimeze baranditse ngo a torrent swept through line mouth Devon and remains the worst flood on record of the UK, drowning 35 people. Nukuba ngo hano neho ngo umuvumba waraje neza neza uhita ukubura cyangwa winjira mu line mouth ahitwa Devon ndetse ngo ubu ngubu ngo niwo mwuzure mubi cyane waba warabayeho wanditse mu mateka y'iki y'ubwongereza birasobanura iki birasobanura ngo hari imyuzure yagiye ibaho isanzwe iturutse mu buryo buri naturere busanzwe iyo myuzure yaraje yica abantu cyangwa sikora ibyo yakoze noneho uyu ukozwe n'abantu nawe ugenza gute uraza ariko byashoje wa wundi wakozwe n'abantu ugize imbaraga zidasanzwe ugeranyije na myuzure yigenje gute isanzwe ku buryo winjiye mu mateka witwa umwuzure wa mbere ukoze bidasanzwe None hano bavuza amagambo akome cyane I'd never seen a sky that color yellowy green purple it was uncanny Nuko ngo we ngo ntabwo yigeze abona ikirere kigenje gute amabara muri ubwo buryo harimo amabara y'imihondo amabara y'icyatsi kibisi amabara ya papo sibyo ngo ibyo bintu nyine urabona ni ibintu byaramutangaje cyane n'umuntu wabihamije wiboneye ibyo bintu mu cyamagana 1952 noneho baranditse voranditse ngo government defense officials have always denied that cloud seeding experiments were carried out before 1955 ibi ni bya bindi navugaga abashinzwe ibintu by'umutekano ba guverinoma ya ntuza y'ubwongereza bagiye bahakana ko bene ubwo bushakashatsi butigeze bubaho mbere y'umwaka w'1955 na gatano ibi biramenyerewe ahashobora kuvuka ibintu nk'ibi abantu bakagenza gute barabihakana ibyo ni ibintu bisanzwe no kuvuga ngo wende icyo twakumva ni kimwe nubwo bo bahakanye ko muri 1952 atari bo babikoze ariko bibe ko kuva muri 1955 ababikoze mu buryo buri rusange ibyo bintu bikorwa yego no kuvuga ngo nubwo ikinyabakuru kigiye kuduhereza nandi makuru arenze ibyo ariko igisirikare cy'ubwongereza cyo gihamije kwigahundi baho muhere mu cyamagana 1955 reka twemere iyo tariki yabo yego nubwo tugiye kureba amakuru hepfo uyu munyamakuru yaravuze ngo but now ubwo nuko ngo abadefense b'ubwongereza barabihakanaga ariko aranditse ngo but now documents have been unearthed showing that scientists have teamed up with the RAAF to try to make rain in the week of the disaster iyi RAAF ni Royal Air Force bari kuvuga hano barimo baragaragaza ko noneho ngo ubudokima zabonetse zavumbuwe noneho zavuye mu butaka cyangwa donke zavumbuwe noneho zitagihisha zamaze kugaragaza ko bari bafatanije na Royal Air Force gukora experiments cyangwa ubushakashatsi ku bijyanye no kugenza gute no gukora imvura ibyo kandi byabaye muri cya cyumweru imvura yahise irimbura wa mugitwamo wa mudugudu kwamaze kubona izo ni dokima zagenje gute zaje kuboneka kandi zifatika noneho baranditse hariya hepfo rero ngo declassified war office documents also suggest that the military had been interested in using rain to cause downpours to hamper enemy movements, clear fog from airfields, and even increase the fallout range of atomic weapons. Ibintu bari kuvuga noneho birakomeye cyane. Bavuga dokima zimwe na zimwe zaturutse mu biro bishinzwe intambara, ubwo birumvikana mu Bwongereza nyine, ngo zigaragaza neza ko igisirikare cyari kirimo gishaka gukora imvura, sibyo? Kugira ngo ibashe guhagarika cyangwa kudindiza imigendere cyangwa muvoma kwideplasa ku mwanzi, ku rugamba birumvikana. Noneho ngo imvura ikabikora ngo clear fog from airfields cyangwa se guhanagura iki guhanagura ibihu ni fog guhanagura ibihu mu kirere ahantu indege z'intambara ziri kugenda zinyura kugira ngo zidaca mu bihu noneho bakarima imvura kugira ngo igwe nimara kugwa ihite ihanagura iki
ihita imanukana na bya bihu none uhayite yabona indege z'intambara zibona aho zigenza gute zibona aho zinyura ndetse barangiye baravuga ngo ndetse ngo and even increase the fallout range of atomic weapons ibi byo birimo n'ubugome kugira ngo banongere range ahantu ibintu za bya bi fragments cyangwa bya bice bya bisigazwa by'intwaro z'umumara bishobora kugenza gute bishobora kugera donc imvura izagwa nirangiza ibitembane ibikwiza ahantu hirya no hino hanyuma nyine bigire ntuza ingaruka mbi urumva ni ikintu gikomeye cyane kandi kibi cyane ubugome bukomeye cyane isi humanijwe n'iki n'abaturage ba kuko bahisha amategeko y'Imana bahindura ibyategetswe bishi isezerano ridakuka ibi bintu ni ikintu gikomeye cyane bene ibyo bintu tubwiye iyo babyubahiriza ubu bugome ntago bwakabaye mu mitima y'abantu n'ukuri urakoze cyane Samuel ubwo wenda dusa wenda hari se nabakomeje ndagira ngo naberetse ya video noneho igihugu cyagiye mu cyunamo mu mwaka w'1957 hano hari kano ka video abantu wenda barimo barakareba ntabwo wenda nibugatindeho barongera kugarura ino video y'ibyabaye bavuga bati reka twibuke ibyabaye muri kiriya gihe bwari bwiriwe neza bwari bwagenze gute ibintu byari amahoro ariko imvura irazihitana ihitana abantu ihitana ibyacu byakomeje kugenda byibuko ndakubwira ngo uyu mwuzure wabaye ukozwe n'abantu wabaye umwuzure udasanzwe mu mateka y'Ubwongereza kandi bihamya byagaragaje icyabiteye noneho rero hari ikintu bavuze haruguru ntekereza ko nakivugaho bavuze icyabaye ngo kitwa cloud seeding experiments yego ngo nicyo bita cloud seeding ndashaka kugira ngo nkivugeho mu buryo buri scientifique birumvikana cloud seeding niki cloud seeding iryo jambo bwaryo cloud ni igicu seeding niho gutera imbuto noneho cloud seeding ni ugutera imbuto mu gicu nyine iyo niyo technology cyangwa se niyo korana buhanga bakoresha iyo bashaka kugira ngo imvura igwe ya yindi babagire barareba igicu runaka hari uburyo bakireba bakavuga bati kingi kibiragaragara ko cyabyara imvura barangiza bagahita boherezamo chemicals bakoherezamo inshuro nyinshi chemicals boherezamo cyangwa se ibinyabutabire boherezamo boherezamo kitwa silver iodide wenda ku bantu bamenyere bya shimi ni AgI nuvuga ngo ni silver iodide cyangwa iodure d'argent iyo niyo boherezamo impamvu wenda abantu banakurikire wenda hari kuri screen ureba iriya impamvu babikora wenda ntabwo ni ubijemo cyane ariko wenda reka nse nubisobanuro gato scientifically impamvu bahitamo ibyo ngibyo nokubera iki ariyo ikora cyane ariko hari nibindi bashyiramo harimo na ntuza na dry ice dry ice no kuvuga ngo ni urubura bafata bakarwohereza bakarwoherezayo bavamo na za sodium chloride bagenda nuko bango harimo ibintu bitandukanye uyu munyu tu we mu gikoni sodium chloride ndetse nibindi ariko noneho ngaruke kuri ntuza iodide silver iodide impamba rikunda gukoreshwa cyane nuko molecular structure yayo ijya gusa neza neza na molecular structure y'amazi birasobanura ngo iyo molecule cyangwa se utugize amazi twiyoruganije hari uburyo dukora hari uburyo twiyoruganiza organization yatwo uburyo twishyira kuri gahunda bijya kumera n'uburyo utugize silver iodide natwo twiyoruganiza iyi ibintu bifite molecular structure rijya gusa biba byoroshye ko bibana neza bikabana so iyo bohereje silver iodide mu kirere bigenda gute molecule zayo ziragenda zigahita zikururana na molecule ziki na donc nutugize molecule ni ukuvuga ngo nutwo duto tuntu duto tugize ikintu runaka biragenda bigakururana ni za silver iodide ugasanga molecule ya silver iodide yakuruye molecule za amazi wenda na reka wenda uremo muri karaka video wenda kugerageza kugaragaza ukuntu bigenda molecule za amazi ziragenda zigahita zifata kuri silver iodide noneho byarangiza bigasoza bibyaye ikintu kiremereye ubusanzwe na silver iodide za heavy metal mu cyongereza nubwo ngo umuntu uza muri shimini heavy metal cyangwa se ni icyuma kiremereye ubwo buremere ayo mazi biragenda bigakora ikintu kinini cyane kibyibushye bigasoza noneho igicu kiremereye cyaremera bigahita bitangira bigatonyanga nta mazi bikagwa ku butaka ariko wumve ngo biguye ku butaka biguye bite biguye ku butaka y'amazi ajemo ariko hanajemo na bya binyabutabire kandi nabyo by'uburozi byarangiza bigatemba bigakwira mu migezi bigakwira mu nyanja
bigakwira kubimera n'ahandi hatandukanye. Rero icyo nicyo bita cloud seeding. Okay, wenda mbivuze mu magambo ariko wenda reka dusome magambo make kubijyanye na cloud seeding. Ni inyandiko yavuga ngo ntuza ngo the growing industry of cloud seeding. Iyi nyandiko yo iranagaragaza yuko sibyo uruganda rwo gukora ibyo bya cloud seeding ngo ruragenda rukura mu buryo bw'idasanzwe growing industry. Ubu ngubu nuko ngo byabaye business. Mu yandi magambo ubu mu kirere hangaha habaye isibaniro ku rwego ibihugu bigenda birohamo abandi barohamo abandi barohamo abandi barohamo imvura igwa imyuzura igwa imyuzura iza imvura igwa ishuheri riza ibintu nk'ibyo ngibyo wajya kubona ukabona amashuheri ari kubera ku isi ariko abantu batazi aho byatangiriye. Ndaza gutanga n'urugero rw'ibihugu. Ntabwo ibihugu nabirangiza kuko hafi ya buri gihugu kuri iyi isi ibyo bintu kirabikora hafi ya buri gihugu cyo ku isi. Icya mbere tumaze kubona ni UK, tumaze kubona Ubwongereza, ndaza kubereka nibindi. Noneho hepfo hano bavuze kuri cloud seeding bayisobanura baravuze ngo cloud seeding is the process of throwing a specific chemical or biological agent into an already existing cloud mass that causes the cloud to thicken or water vapor to condense and fall as rain or snow. Nukuvuga ngo ni cya gikorwa nyine cyo kujugunya iyo chemical kinyabutabire mu kirere bava ngo bari kubiba imbuto mu gicu barangiza noneho sibyo noneho igicu kikaremera noneho imvura ikageza gute ikagwa. Baravuze ngo they can be thrown from the ground or the air, ngo bashobora kubijugunya mu kirere bahereye ku butaka cyangwa bakabikorera mu kirere mo hariye. Ndaza kukwereka mu kanya n'ibikoresho bakoresha bimwe na bimwe birahari. Uziko iki kirere tubona n'indege zigendamo harimo zimwe ziba ziri kugenda ziruhamo ibyo bya silver iodide bakoresha indege ndetse hari n'ababikoresha nk'ibisasu bakamera nk'ibisasu barashe mu kirere bikagenda bikagenza gute bigahita bihindura ikirere ako kanya. Baranditse ngo bashobora kubikora to increase rainfall where it doesn't rain much, kongera imvura ahwitagwa cyane. Two, clean or cool the air for outdoor events. Abantu bakaba bashaka gukora ibintu by'ibitaramo ibintu bijyanye na bya events n'ibindi bakavuga bati kugira ngo ikirere kize kuba kimeze neza kitatuvangira reka tubyohereze mu kirere imvura igwe cyangwa se imvura tuyohereze muri kira gice nirangize ihagwe noneho hano hasigare hagende gute ikirere cyacu kibe gikeye. Gatatu, clear airports of fog, gufata ibibuga by'intuza by'indege bagahita bahanagura ibihu fog n'ibihu bakoresheje nyine ubwo bwoko bw'imvura. Hanyuma ndetse bakomeje no kuvuga n'ibindi byinshi hipfo hasi baravuze ngo reduce heat from the sun by increasing cloud mass, kugenza gute kuba bagabanya ubuki ubushyuhe buturuka ku zuba bongera ububyibuhe bw'igicu sibyo. Ndetse hari naho bagiye bavuga ngo kugerageza kurwanya rimwe na rimwe ngo ibintu by'ishuheri ese bagerageza kugira ngo imvura igwe hakiri kare itari yaba nyinshi. Ibyo nabyo ni ibyo bari kuvuga ahangaha ariko wibuke neza ko birimo ingorane nyinshi cyane zitandukanye na bugingo n'ubu ibyo bintu biracyaburanwa. Ndaza kukwereka muri make wenda nakomeje kuvuga cyane ariko ngira ngo turagenda n'abantu bagenza gute badukurikiye barabyumva abantu bagende babyumva ngira ngo nkuko tubibonye nkuko byabaye muri 52 mu Bwongereza bakemera ko iyo sisiteme batangiye kuyikoresha muri 55. Ikintu gitangaje nuko ni inama iri kubera mu Bwongereza. Ni ukuvuga ngo abasanzwe bakoresha bene izo sisiteme nabo bari mu nama zo kubishakira ibisubizo. Kandi ibyo bashakira ibisubizo ntuzumva bavuzemo cloud seeding. Nta nubwo uzumva bavuze ngo basenye bene izo nganda. Oya. Ubu twamaze kubona ko byamaze kuba ntuza industry ikomeye cyane. Byamaze kuba uruganda rukomeye. Byamaze kuba business. Ntaho uzumva bavuga cloud seeding bazajya bavuga imyotsi bavuga ibiki byose ariko bene nk'ibi bazi neza neza byirirwa bikora ikirere kikaba cyarajogojozwa ntabwo uzigera wumva babivugaho. Urakoze cyane umuvandimwe Samuel uza iyi video uyu muntu ngira ngo wenda ku bantu bari kureba nyine iriya video uriya muntu ni umuntu w'umumeteorologiste ushinzwe ibintu bijyanye iby'ikirere arimo aragenda asobanura ibintu bakora ati dufite ibikoresho rwose ni ibintu bihari ni ibintu bihari
birazwi birakorwa birimo birakorwa afite nibikoresho ngira ngo urabona biriya bikoresho urabona birimo biragenda birekura iriya myotsi biriya bari ni zake mikoze bari kugenda bajugunya mu kirere urabona ko uburyo cyubatse mu buryo impande hirya no hino kijugunya ku buryo kijugunya ibintu byinshi cyane bikagera bijya mu kirere ibiriya rero nibyo bita cloud seeding ntuza zira na apparatus ni bikoresho bakoresha ariko bigiye bifite amoko atandukanye uhariya urabonamo ni plant Nubamwe ni magambo ni ntuza ni huko washiraho urugomero rw'amashanyarazi cyangwa urugomero rw'amazi nabo ni urugomero ruraho rura ahantu hamwe rukaba rushinzwe kohereza mu kirere ngira ngo urimo urabibona arimo aragenda bisobanura neza ngira ngo itegereze wenda reba wenda gukurikira no kuri iriya video nayo urahita ubona n'amalink dore agiye ariho umushobora kubibona barimo barasobanura baragaragaza noneho reba ziriya ndege reba ziriya ndege uburyo ziri kugenda noneho zirekura nibyo bita rockets rockets nibya ntuza nibya bisasu uyu nibyeze nk'ibisasu barekura bya misire nubwo ngo bagira gutya bagafata ibyo bikemikozi abakabikora mu buryo bw'ibisasu bya misire barangiza bakabirasa mu kirere kure cyane cyangwa se bakoherezamo indege zikaje zirekura ibyo bintu bimeze nk'ibimisire ziri mu kirere ngira ngo zira ndege muri kuzibona ukuntu zigenda zibirekura ku muvuduko udasanzwe ndetse hari n'izigenda zirekura ibyo bintu by'ibigase ni ibintu bizwi biri gukorwa cyane n'ibihugu bitandukanye iki kirere ubona cyabaye isibaniro abantu babyumva bamenye ubu no buryo bwose bukoreshwa ngira ngo bagerageje kubitwereka batwereka uburyo hifashishwa indege uburyo biterekwa ahantu runaka ibyo byose abantu bajye banabyumva babimenye babifite amakuru bamenye ibibaho ku isi ko hari ibitabaho wenda binyuze mu zindi process imana yaremye ahubwo ko hari n'iby'abantu bikorera nyine muri ya gahunda yabo yo guhumanya isi yego wenda reka dufate n'izindi ngero gatoya z'ibindi bihugu duhite twihuta cyane reka mfate nk'urugero rwo mu mujyi wa Beijing mu mujyi wa Beijing ni mu cyego gihugu ni mu Bushinwa hari ikintu cyabayeho ngo bari bafite imikino ya ntuza ibintu bya Olympique byo bitaza Olympics bari babifite mu mwaka wa 2008 wenda ukurikiranye iriya nyandiko wenda abantu bari kugenda bayibona ntuza na video urayibona uko byari bimeze icyo gihe hari hameze neza ikirere cyari nta kibazo gihari ngo mbere y'amasaha ne yuko icyo kirori kibaho ngo bari bagishoyemo amafaranga agera mu madolari ngira ngo niba ari miliyoni 100 z'amanyamerika sinzi ukuntu babivuze kubera ko cyaberaga ahantu hanze cyaza gutwarwa n'imvura mbere yaho yuko icyorero gitangira batangiye gutera ibyo bintu zabimeze nk'ibisasu mu kirere kugira ngo imvura ize kugwa bayiyobye imvura ihite kururana ibyashoboraga kugwa muri ako gace noneho nirangiza ijye kugwa ahandi ibyo birazwi muri Beijing byarabaye urwo ni urugero ntanze ni muri 2008 yego muri Beijing yego noneho ndaza guha n'izindi ngero nko mu 1955 uhere mu 1955 muri Thailand iyo gahunda naho yaratangiye batangiye kujya babikora kugira ngo bajye bongera imvura kugira ngo noneho ngo ubuhinzi bwabo bugende neza babona n'umusaruro yego ibi bintu nkuko ngira ngo ni ibintu amakuru y'abari menshi cyane turagenda tubicamo turagenda tuvuga ku buryo duhereza abantu link bazagende bisomera amakuru arambuye naho ubundi ibintu byo ni byinshi cyane urundi rugero ngira ngo ntaza kugenda ntavuze ni urugero rwo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu icyo bita United Arab Emirates mu mwaka wa 2017 ejo bundi bakoze operations zigera kuri 242 zose zo kujugunya izo chemicals mu kirere barimo bakora imvura mu mwaka umwe gusa please ni umwaka umwe bakoramo operations zigera kuri 242 ubwo wibaze ngo icyo ni igihugu kimwe mu mwaka umwe bakoze izo ngizo wibaza ngo noneho mu yindi myaka ongeye ibyo mu yindi myaka ukongera mu byo mu bindi bihugu kandi hafi ya buri gihugu kuri isi ibi bintu birimo birakorwa yego kuko batwibwire ngo urwo ruganda rumaze gukura twabonye ko uruganda rukuze yabaye business ikomeye cyane ubu cloud seeding industry imaze gukomera cyane ku rwego rudasanzwe na akazi gakomeye rero ibi ni ibintu biri kugenda bibera mu birere ndetse reka ne kuza gusoza ntavuze Leta Zunze Ubumwe za Amerika yego kubera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite ihuriye n'ibintu byinshi bitandukanye yego
ndashaka kukubwira yuko amateka adasanzwe wenda tuvuge wenda nk'ubu ukurikiye hari ya kirani ikinyamakuru cya New York Times kiravuga kubijyanye na cloud seeding experiments bakoze nkuza mu gihe cy'intambara barwanye muri Vietnam muri Vietnam umva ariko intambara ya Vietnam bashyizemo imbaraga nyinshi cyane yari intambara ikomeye cyane kandi yamaze imyaka myinshi yarabagoye ku rwego rudasanzwe bakoresheje rero ikintu kitwa rain making gukora imvura byakoreshejwe nka weapon cyangwa se nk'intwaro ku buryo bagusha imvura kugira ngo umwanzi abashe kugenza gute babanje kumusopa nuko bamurwanya babasha kumurwanya ibyo ni ibintu byagiye bikorwa muri leta z'umwe za America ngira ngo zakira kinyamakuru New York Times gisobanura ukuntu byagenze yego nayo iriho abantu baze kugenda babikurikira bashobora kugenda babibona baranditse ngo cloud seeding in Indochina yego cloud seeding in Indochina is said to be aimed at hindering troop movement and suppressing anti-aircraft fire. Ruba ngo bagerageze barwanye iriya miriro cyo bita anti-aircraft fire. Iriya miriro iri kugerageza gushaka kuza indege z'intambara gukomeza ibikorwa byazo. Ndetse no kugenza gute no kugerageza guhagarika imigendere y'umwanzi. Ibyo bintu ngo byarakoreshejwe mu ntambara yo muri iki yo muri Vietnam. Ibyo ni ibintu byabaye kera ibihugu byarabikoraga leta z'uwe za America zarabikoraga kuva kera hari substance cyangwa se ikinyabutabire bigeze kujugunya mu kirere bita agent orange yego baravuza ngo ni ikinyabuta ngo is a herbicide and defoliant chemical one of tactical use rainbow herbicides baranditse ngo it is widely known for its use by the US military as a part of the herbicide warfare program operation yitwa ranch hand hari operation bakoze yitwa ranch hand muri iyo ntuza muri iyo ntambara ya Vietnam yahereye mu 1961 igeza mu 1971 yamaze imyaka igera mu 10 bafashe iyo substance yitwa agent orange bakajya noneho bajya mu kirere bakayirekura iyo substance ikagwa kunuza ku myaka ahantu harehare cyane kugira ngo noneho icyo gi substance iyo biguye kubimera ibi intuza amababi yose ahita ahunguka noneho ngo babikoze kugira ngo ingabo za Vietnam sibyo ingabo za Vietnam zigenze gute izibura ibyo kurya muri ako gace kubera ko ibimera byose barabihanaguye yego barabikora harimo substance ngome cyane harimo wenda ntabwo ntabwo wenda twajya muri byose ariko ni substance zirimo hariya zizwi kugirira nabi ibimera cyane wenda dufashe nk'urugero nk'iyo bita 245 ariko byo ni seance ni shimi 246 trichlorophenoxyacetic acid iyo nuburozi bukomeye cyane ndetse harimo nindi nayo imeze gutyo 24-dichlorophenoxyacetic acid nayo nuburozi bukomeye cyane ibyo byose biramanuka uretse guhungura ibimera biragenda bikajya no ku butaka bigatembera mu nzuzi mu migezi mu mashyamba nahe hose bikagenda bikonona ibidukikije ariko n'uvumba ibintu bigenza gute biri kuvugwaho ni inganda gusa zirekura imyuka mu kirere na amamodoka n'ibiki byose ibintu nk'ibyo wenda Samuel wenda n'abandi badukurikiye wenda reka se nugaruka gato kuri United Arab Emirates iriya ntuza leta z'umwe z'abarabu ibyabereye hariya nyine i Dubai uburyo baremye storm baremye ntuza imvura y'intuza yishuheri cyane iteye ubwoba 2017 ubuza muri 2017 iriya video irabigaragaza bari abagabo barimo murabona barimo baraganira umwe ari kuvuga ati muri Dubai bakoze imvura idasanzwe imvura y'ishuheri buragenda ubibona ukuntu bimeze ati bakoresheje ntuza ibinyabutabire ariko noneho hano haravuga ikindi kidasanzwe noneho nago bakoresheje za silver iodide ahubwo noneho bakoresheje amashanyarazi bakoresha amashanyarazi kugira ngo batume imvura igenza gute batume imvura igwa noneho bisoza byabyaye iriya ntuza iriya mvura idasanzwe imeze kuriya ibyo birakorwa muri Dubai ndetse birakorwa mu gihugu muri rusange nyine birakoreshwa
izi ni ingero ngira ngo wenda ntanze ingero nkeya abantu nabo bashobora kubicukumbura nkuko wahoze ubivuga ariko izi ni ingero zitandukanye zagiye zigenza gute zibaho tuza ama projects agiye akomeye cyane ama projects ya science cyangwa se ibintu bijyanye n'imishinga igenze gutyo hari nk'iyo bita project cy'umurasa ni project ikomeye cyane nayo yari ifite gahunda yo gukora imvura izo ni projects zizwi cyane ukuvanga ngo nibimaze kuba gikwira mwisi abantu bamaze kumenyera cyane yego ikibazo ahubwo bene iyo myumvire nta nubwo abantu bakunda kuyivuga nk'uko uyu munyamakuru yarabivuze w'i Dubai avuze ko abantu ibyo bya cloud seeding abantu benshi ntago babisobanukiwe kandi ndumva natwe na makuru make yatuba tubifiteho ni ibintu tuba twumvise vuba ndetse n'abantu bari kumva iki kiganiro ni bacyo bashobora kuba bakiriye uko bishobora kuba bibaho urumva ni ibintu bitangaje cyane kandi ni ibintu bimaze kuba gikwira mwisi ni ibintu byabaye gikwira bino bimaze igihe kinini cyane bimaze igihe bikorwa kinini twabonye imyaka imyaka byatangiriye wende umuntu yakwibaza impamvu asigaye hagwa imvura zidasanzwe mu buryo budasanzwe noneho ikintu bo wenda sinzi wenda Samuel uburiya naje gukurikirana nta mwanya mfite wo kugira ngo ducukumbuye ariko inshuro nyinshi COPs ziriya nama za kopu ya kangaye uyu gikurikiranye usanga nibura mbere yaho gato cyangwa nyuma yaho gatoya haragiye hagwa haba myuzuri idasanzwe kwaza se wenda ntabwo namenye ariko ese nta kintu kirimo so rero ntabwo wenda ibyo ngibyo nabitindaho cyane ariko niki kihishe inyuma y'ibi bintu byose niki kihishe inyuma y'ibi bintu byose turagira ngo ni imitego ya satani nkuko iri somo rya bitubwiye nukugira ngo abantu bakomeje umugambi wabo wo kugira ngo babahumanyise guhumanyise abantu bizasoza berekeje ku kintu nabugaho batigeze batekereza kuko abantu nubwo babikora mu mashusho y'abantu bari mu mwanya wo gukora ibyo satani yifuza wenda turi buze kureba amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri page ya 114 aho bavuze ngo na satani nubu aracyari ku murimo ngo arateze ibyorezo inzara imyuzure ishuhere ibyo bintu kuvuga ngo satani arabiteza ntago bavuze ngo satani amanuka mu kirere agateza bene ibyo bintu ariko aya magambo turayasoma neza turayasoma kuko aya magambo araremereye cyane Samuel nyemerera mbere yuko dusoma ayo magambo ndagira ngo noneho nkomeze kukantu gato nanone navuze project cy'umurasi nta mwanya mfite wo kwivugaho ibyo byose ni ibintu byagiye biho byo kumanura imvura n'iki byose ariko nyemerera mvuge ku cyitwa sky water project ni proje yo kugira ngo hamanurwe nanone hakorwe imvura tubye tumenya n'uburyo ubuhanuzi buba bwaravuze bino bintu kandi iyi si ndongera kuyisaba ndagira ngo nsabe mu by'ukuri abantu batuyize ibi bintu tuba tuvuga abantu bajye babyumva kandi tubabwira ubuhanuzi ibi bintu ni ibintu Imana yaduhishuriye ibi ni ibintu dufite amakuru kandi abantu batagiraho amakuru abantu bajye bumva ikintu tubabwiye kandi mu by'ukuri pe bagerageze gushyira mu bikorwa umucyo w'Imana nk'uko ubuhanuzi buba bugenza gute kuko Imana iba yarabisobanuye cyane rwose wenda Skywater yandiko ni nyandiko ibivugaho ya uwitwa Jedesia S. Rogers ni nyandiko yo muri 2009 yaje kongera isubirwamo itunganywa neza yongera gusubirwamo n'uwitwa Andrew H. Gahan kwa karindwi kwa 2013 ni nyandiko ivuga ngira ngo ukireba neza mu magambo ntabwo ushaka kujya muri ntuza mu magambo menshi cyane ndava ari amagambo ya mbere avuga ngo in 1961 mu gihumbi 1963 narimo Congress allocated the funding for the creation of weather modification program. Kongere ya Amerika yarekuye amafaranga cyangwa yatanze funds zo kugira ngo bagenze gute batangire kugenda bahindura ntuza uko ikirere kimeze. Amerika yatanzemo amafaranga hano baradodoka birabivuga. Yitwa Skywater project bari bakoze. Ngo headed by the Bureau of Reclamation. Project Skywater came 15 years after Irene Langmuir, Vincent Schaeffer ndetse n'abandi bayagiye avuga hariya of the General Electric Laboratories yego ubo muri New York successfully demonstrated that seeding clouds with new creating agents like dry ice cyangwa se carbon dioxide yes aba bakoresha ntuza carbon dioxide ntuza gaze carbonique and silver iodide produced rain
Icyo nashaka kuvuga hano harimo ibintu byinshi cyane muri no dokima abantu bazayisomera. Yego. Ariko icyo nshaka kuvuga ni igiki? Ni ukuvuga ngo ni ibintu bishyirwamo na funding. Yego. Bashyirwamo amafaranga menshi. Ahubwo umuntu yakwibaza hari za gahunda tujya tubona zitwiteganya gihe. Yego. Nkeka ko nazo zishobora kuba zikurikiza menzi system. Oya birumvikana nabyo kuko aba meteorologiste ntabwo tuvuze ko abakora iteganya gihe bose bakora bino bintu. Yego. Ariko baba bafite ubumenyi information aho zikurwa. Baba bafite amakuru. Yego. Atandukanye. So nukuvuga ngo rero ye bagira nibikoresho bipima mu kirere bakagira gute ariko naya makuru nyeka ko namakuru kubijyana na za cloud seeding nabyo biba bifitweho iki kuko imvura iramutse iri bugwe kandi yaremwe n'abantu hari amakuru ko ari umeteorologiste yabimenye yego sibyo ibyo wenda byashoboka byaterwa n'urwego wenda meteorologiste agenze gute ariho ariko ni ikintu gitangaje cyane rero ndagira ngo mbabwire bavandimwe reka tujye gusoma ya magambo yo mu ntambara ikomeye gusoma ya magambo kugira ngo abantu bawe bumva n'impamvu tuba dusomye ibi bintu byose tugasa nkaho tubyinjiyemo cyane bumve ukuntu hari mu mugambi wa Satani yego intambara ikomeye mu gitabo cy'intambara ikomeye na White ku page ya 414 intambara ikomeye 414 ni mu gice cyo ngo intambara itutumba Intambara itutumba icyisho cya 35. Aha ngaha ni naho ruzingingata ngira ngo abantu banumve. Ese turi kubona ibi bintu bijyanye na climate change. Yego. Tumaze kubona uburyo ibiza biremwa n'abantu induru zikavuga inama zigaterana. Abantu bakavuga bati kirere cyahumanye. Ejo bundi abantu bamwe bakiremera ibiza hariya byarimbura nk'umujyi wose cyangwa se byatembana. Ndetse n'ibindi ntaje nabonye umwanya wo kugaragaza. Nkaho ntuza icyo bita tsunami. Yaremwe n'abantu bateze igisasu mu ntuza kiraturika hanyuma amazi ahita azamuka gira hejuru kuri altitude hanyuma tsunami iratangira irimbura ibintu byinshi cyane so nukuvuga ngo ibyo ni ibintu byose bikorwa hari n'ibindi ntabashije kuvuga nta mwanya dufite yego ibijyanye n'uburyo imiyaga ishuhera ikorwa nibindi byinshi bitandukanye ariko niba imvura mwabibonye ubwo birasobanutse nibirebire cyane yego kubona ubutware buri kugenda hari ubutware ubujyanye n'ubwa politike n'ubwiyobokamana uri kugenda ubona bushyizamo imbaraga cyane mu byitwa climate change yego hindagurika ry'ikirere ibijyanye n'ihindagurika ry'ikirere kugeza ubwo nyir'ubutungane we yanditse igitabo akita Laudato Si yego ashyira andi magambo ngo on care of our common home yego kwita ku rugo rwacu rwibanze dufite kandi urebye usanga ikintu yitayeho muri iyo nyandiko ye mu ngingo zigera muri 243 yego usanga ibintu yibanzeho bikomeye ni ibidukikije isi ibyatsi ibyari noneho kugira ngo wumve neza iyi si igiye kugera ahantu hakomeye cyane iyi si irimo iragenda igana ahantu habi cyane kandi igiye gusega irimo iragana kukurimbuka kudasanzwe yego nk'ubu icyo gitabo hisi uvuga ngenda kibuka gice cyarantangaje ubu ni igitabo cyasohotse umundi rwanda icyo bita ansikrikoleta ni ibaruwa igenewe abakirisito bakiriziya gatolika ubundi busanzwe rwa gishumba umupapa yandikira abizera kugira ngo bamenye gahunda n'iki byose ntamaze noneho urwandiko rwanditswe rwitwa Laudato Si muri 2015 he na gatanu n'urwandiko ubu noneho rwabaye urwo ba perezida abaminisitiri abayobozi b'amadini abayobozi b'ibigo byikorera duko ngo rwabaye urw'abantu bakomeye kuri iyi si bose ku buryo uru rwateye ntuzi impinduka zidasanzwe mwumvise iby'imyigaragambyo imaze iminsi ibaho ntuza ya abana urubyiruko mwabonye wa mukobwa witwa Greta Thunberg wahariya mu ntuza muri Suwede uburyo yatangiye imyigaragambyo amamiliyoni n'amamiliyoni mu bihugu bitandukanye bakiroha mu mihanda ya no mu Rwanda uwo muryango turawufite ubuhari zitwa za FFF Friday for Future yes bahora bigaragambya buri kuwa vendredi yego bakigaragambye bakava mu mashuri basaba ko hari icyakorwa yego kubijyanye n'ihindagurika ry'ikirere yego kandi ikitangaje niyo bavuga ngo icyakorwa ntago bajya bavuga izina ry'icyakorwa
Ni ukuvuga ngo nyirabyo ni uzi ikizakurwa ariko baraho ngo akeneye kugira igikorwa. Igikorwa. Yego. Noneho ibyo myigaragambyo n'ibindi byinshi bitandukanye. Ariko bigenda bikomeza kugenda bigaruka. Noneho wibuke neza ko mu bihe byashize inama zagiye ziterana ukumva abantu batangiye gucomeka mu bintu byitwa ngo Sunday. Sunday. Ngo creation ni Sunday. Yego. Noneho ubwo birete bijyana reka nkubwire. Umva nge hari ibintu bijya bintangaza. Yego. Umuntu uza muri Rabudatosi. Yego. Ingingo ya mbere muri Rabudatosi. Ivuga yuko mama nuza isi. Yego. Ari mama wacu. Yego. Akaba na mushiki wacu. Ubwo nukuba ngo Samuel simbizi wenda ni wenda ni kubyemera ko isi ari intuza iri mushiki wanyu muvindimwe kandi ikabinakubyaye sibyo noneho ibyo bintu bakomeje kugenda bimanuka noneho muri icyo gitabo Papa Francis yagerageje uburyo ashyiramo iyobokamana rigiye kuzayobora isi yose ariko abantu batagenje gute batabizi bazi ngo nibihindagurikiye ikirere gusa bari kurwana nabyo wenda fili icyo kintu tuzakivugaho ibyo bino mu bintu eri na white yanditse ko bizayobora isi cyane mu beberuka ari nazo nyigisho z'uriya mugabo witwaga Keroge zavuga ko Imana iba muri buri kintu cyose yego ari nabyo byayoboye abantu mu gusenga ibyaremwe yego sinzi niba ari byo byitwa pantheism niko babyita ni pantheism no muri gusenga Imana nyinshi cyane donc buri kintu cyose kikaba kiri mu iki Imana kigapfukamirwa kikagirwa gute ubu isi iri byasengwa ku rwego rudasanzwe ngira ngo mu minsi yashize nkuko twabibonye Papa Francis ayirutse kujya mu ntuza mu gusura abari abendijene bo muri Amazon bazanye iki gihe Imana cyitwa Pachamama yego sibyo video wenda abantu bashobora no kureba hariya kuri screen uko byari bimeze bakimuhereza agihereza umugisha agira gute cyarabyiniwe biratinda kandi icyo Pachamama kiri gukoreshwa abantu bari barimo batera niki nibiti yego batera igiti cya Pachamama bisobanura ngo icyo kirwa Imana Pachamama gisobanura ngo mama isi yego abantu bashobora no kubisacinga muri za kuri internet birahari birasobanuye cyane yego paca mama mama isi nubwo ngo ubu bigeze ku rwego kandi ngo kirapfukamirwa kiraramiwa kirasengwa abayobozi b'abanyapolitike ku isi abayobozi b'amadini kuri iyi isi abayobozi b'abandi bavuga ngo baravuga ngo rikagenza gute rikumvikana ku isi barimo barayoborwa mu iyobokamana ryo gusenga ibigirwamana ku rwego rudasanzwe gusenga ikigirwamana Pachamama gusenga isi ku rwego rudasanzwe kandi byitwa ngo turimo turarengera isi ngo yabaye mama wacu ikintu gitangaje cyantangaje muri aho datose wenda tuzabigarukaho baragiye bazanamo ibijyanye n'umubatizo w'impinja igihe wa 2035 136 bahita noneho bazanamo ibijyanye n'iki ukarisitiya ngo ibyaremwe byose bigomba gusangira ukarisitiya kugira ngo ikirere gituze ngo kubera ko ngo is a sign of cosmic love ngo ni ikimenyetso cy'urukundo rw'ikirere mu yandi magambo abantu basangira ukarisitiya urumva barangiza noneho ngo ibyaremwe bizagenza gute ikirere kizanezerwa ibyaremwe binezerwe nibirangiza bigenza gute ngo bireke kugenza gute bireke ngo kugomeza kwivumba gatanya urumva ako naga technique kakubiswemo kugira ngo abantu bahite bajyanwa mu iyobokamana gaturika ariko batagenje gute batabizi deja ntabwo ari iyobokamana gaturika gusa ahubwo ni iyobokamana ry'impuzamadini naryo yahanuwe yuko igomba kuzatera imperuka mu buryo budasanzwe abantu badasoza nabi cyane kuri uyu mubumbe w'isi 137 rero noneho yahise avuga icyo bita ikiruhuko cyo ku cyumweru yego ngo icyumweru kukiruhuka ngo biragenda ngo bigatera urumuri ku yindi minsi ndetse ngo kutakiruhuka ngo bitera ngo ibikorwa bya muntu kuba empty activism ruba ngo ni ntuza ngo ni imikorere ariko iri mu busa ndetse ngo you cannot love the environment ntushobora gukunda ibyaremwe ngo bigirire neza igihe cyose cyangwa bidukikije ngo nabikangurira abantu igihe cyose utari kumva ikiruhuko cyo kucyo ubwo rero turahita tugenda tubona ikihisha inyuma y'ibi impamvu Roma ibishyizemo imbaraga cyane mu by'ukuri impamvu ibishyizemo imbaraga cyane ni uko ishaka kurengera ikirere kurenza uko abandi bose bashaka kukirengera
ngira ngo ntago ariko bimeze ntabwo ari yo mpamvu irashaka gukora nk'ibyo yakoze mu bihe by'umwijima yego kugira ngo none uhaje nk'itegeko ry'icyumweru voilà ibi bintu bigambira itegeko ry'icyumweru nibi bintu ubona izi nama zose ziri kugenda ziba hari amagambo nari nshaka gusoma mu hano yasoma banditse inama zagiye ziba kera aho bagiye bavuga ngo muri izo nama ngo habakuru b'amadini n'abandi bayobozi bateranaga ngo ikintu cya mbere bakoraga kwari ugutesha agaciro umunsi w'isabato kubakerereza icyumweru yasome niturangiza turebe icyo ubuhanuzi waba bwaravuze dusaba abana b'Imana kugira ngo bamenye ahantu tugeze nibarangiza bagire imyiteguro ihagije ndabona jyewe imperuka yanadusatiriye yadusatiriye cyane kuko ibi bintu byarahanuwe ariko ku buryo biri gusohora biratangaje cyane ayo magambo rero yanditse mu ntambara ikomeye kuri page ya 41 niho tugiye kuyasoma nk'uko nari mbibabwiye page ya 41 turasoma igika cya gatatu haranditse ngo icyakora uwo mushukanyi ukomeye ubwo ni Satani yari atarasohoza umurimo we yiyemeje gukorakoranya abakristo ngo abiyoborere akoreye mu cyegera cye ubwo icyo cyegera cye ninde bagiye guhita bakitubwira hano ngo ari we mwepiskopi wikuzaga yiyita uhagarariye kristo noneho arasobanutse ku buryo umuntu wese ashobora kumwumva umwepiskopi barakomeza ngo Satani abinyujije mu bapagani bahindutse abakristo by'igice abepiskopi bishakiraga ikuzo ndetse n'abizera mu itorero ubikundiraga ingeso z'isi yabashije gusohoza umugambi we uko ibihe byashyiraga ibindi hagiye habaho inama z'itorero zikomeye zabaga ziteraniyemo abayobozi bakuru b'itorero baturutse ku mpande zose z'isi muri izo nama hafi ya zose bateshaga agaciro isabato yashyizweho n'Imana maze bakarushaho kwereza umunsi wo ku cyumweru ndagira ngo wenda kuri icyo ngicyo wenda utaranakomeza ndagira ngo mbabwire ni ukuvuga ngo hari inama nyinshi none se nicyo twari turi kuvuga mbese ubu turi kubona wenda tuvuga inama zitandukanye ku bijyanye na za climate change ibigira imihindagurikire y'ikirere noneho tukagenda twebwe nk'ubu ntabwo dufite ikibazo kuba mu by'ukuri reka nkubwire kuba watera ibiti kuba wavanaho amashashi ibintu by'amaplastike ukayarunda hamwe kugira ngo atonona inganda zigenda zirekura ibintu by'ibyuma bigenda byonona inzuzi n'imigezi n'ubutaka n'iki byose ndetse n'ibyuka bijya mu kirere kuba ibyo ngibyo wagenza gute kuba ibyo wabihagarika donc kuba wako ibintu byose bihumanya ikirere kuba wabihagarika ni inshingano yera iyo ni inshingano nziza kandi ni inshingano yera ariko ikibazo nuko Satani agiye gukorera mu bupapa kugira ngo bwinjize idini ya gipagani idini yo gusenga ibigirwamana mu rwego rudasanzwe ngira ngo burabize imyizere y'impuzamadini uko iteye irimo abapfumu ababuda abazoroasta abayuda abasilamu abakirisitu abaki ariko ndagira ubwiye ngo n'abapfumu ubwabo barimo noneho iyo myizerere niyo igomba guhurizwaho abantu bose bakitwa abana b'Imana noneho reba iyo myizerere reba ibyo bintu nubwo ngo iyo niyo myizerere igiye kugenza gute twavuze kuri Laudatosi murabona ibyo bintu naho biri kujya gushya bishyira none ngo inama zarateranaga kandi wibuke neza izi ntabwo zateranaga ari iz'idini gusa ni inama mu bya politike no mu bindi bibazo by'abaga byavutse zarateranaga abantu baturutse imihanda yose baragize bigasoza batesheje umunsi wera iki agaciro isabato bakayitesha agaciro bakerereza iki icyumweru birasobanura ngo Satani yapanze umugambi wo kuzasenya gahunda y'Imana y'umunsi w'isabato yarangiza noneho agashyiraho umunsi w'iki w'icyumweru anyuze muri bino bintu bijyanye na climate change wenda hari turaza kugera tubona uko ubuhanuzi bwabivuze kandi nagira ngo mbwire abantu ibi bintu babitegereze nibabona ibintu bya climate change babona bidatunguke mu mategeko y'icyumweru bazangaye ntabwo biteze ko bazanangaya ahubwo niyo byatinda babitegereze kuko kuza ko bizaza ntabwo bizahera ni ku ijambo ry'Imana rivuga ijambo ry'Imana ntabwo rihera yego ahubwo risoza icyo Uwiteka yavuze amen barakomeza baravuga ngo nguko uko abantu bageze aho bubaha umunsi mukuru w'abapagani nk'aho ari umunsi washyizweho n'Imana mu gihe isabato ivugwa muri Bibiliya yo bayitaga igisigisi cy'idini y'Abayahudi
ndetse n'abayubahirizaga bakitwa ibivume wa ndagira ngo babwire ko uwo mbuka nabugingo nubura wubona urawubona rwo kuva ngo isabato ni y'abayuda isabato kandi wagera muri Yesaya igice cya 56 umurongo wa kabiri ukamanuka no hepfo baragiye bavuga ngo kandi n'umunyamahanga wako kuwiteka umuntu wese akeze isabato ntayica bavuze ngo umuntu we wese akeze isabato ntayica ngo abona bo bagomba kuzabarwa mu bwoko bwanjye. None urumva niba Imana ivuze kandi ima Adamu na Eva babaho Imana ikabaha isabato harya Abisirayeli bari babaho. Iyo umuntu avuze ngo isabato ni y'Abayuda cyangwa akavuga ngo ni y'Abisirayeli urumva yuko mu by'ukuri nta makuru abagenje gute abavuguruje Imana. Rero hano biragaragara ko Satani azakoresha ubu buryo bw'inama zitandukanye ndagira ngo mbabwire na COP ziriya turi kubona ziterana kuri climate change ubu hari ya 2026 gahunda nyamukuru ya aja nuko ngo umuyobozi uri kugenda bisunika cyane ntabwo ari abaperezida b'ibihugu n'ubu papa oya ibaze ngira ngo hari ikisho giherutse gusohoka abavandimwe basohoye yego cyerekana ko tariki 7 z'ukwezi kwa 11 habayeho gahunda yo kuganira ku kitwa ikiruhuko cy'icyumweru ubwo ukibaza ngo ikiruko cy'icyumurikije none no kugira ngo urebe neza uburyo Satani yabitekenitse yahise yinjira mu bino bintu bya climate change sibyo noneho yumvisha abantu ngo ngo ibyo ari byose murabona hazamo ni bya covid ngo covid ngo yabayeho ngo kandi ngo mwabonye zaguma mu rugo ngo zizango zibigenza neza ngo noneho ngo zimaze kubige ngo hanyuma ikirere kigahuma ngo kigahumeka ngo kikagira gute ngo kubwibyo noneho ngo kubera iki tutatekereza iminsi y'icyumweru sibyo noneho bizasoza abantu bashyizwe bahawe ikiruhuko cy'icyumweru byitwa ngo bari kurengera iki ibidukikije bari kurengera ibidukikije kandi twabonye nyirizina ko amahano yikorerwa n'abantu ku giti cyabo noneho birumvikana ko n'umuntu ushaka gusunika bino bintu mbese nawe ashobora kwihisha inyuma y'ibintu cyane rero ndagira ngo abantu babe maso ibi bintu tubabwira turongera kubwira abantu ngo amategeko y'Imana akwiye kubahirizwa cyane ijambo ry'Imana rigomba kubahirizwa cyane bibiri rigomba kubahirizwa nk'uko ubuhanuzi ugomba kubahirizwa kandi isabato y'Imana igomba kubahirizwa kandi umujinya w'Imana uzagera ku muntu wese utesha agaciro cyangwa se uvuga ngo ibi bintu akabifata nk'uko bisanzwe akabyoroshya ntaje gucukumbura agamenya icy'Imana ishaka kumubwira mwahangaha uwo muntu yumve ko aburiwe rwose uyu ni umuburo dutanze kandi ni Imana imugendera ibyo bintu bimwumvise. Amen. Umwuka w'Imana abande nawe. Amen. Yego. Wenda kugira ngo tuze gukomeza abantu batabyumva nk'amagambo yacu bwite, tugiye gusoma ariya magambo twari twavuze yo mu ntambara ikomeye. Yego. Yo kuri page ya 414. Amagambo asobanura neza ibitwarimo tuvuga. Ibyuko Satani azakora umurimo wo guteza inkongi z'imiriro, inkuba, imiyaga kandi akoresheje ibikoresho bye byitwa abantu. Yego bikazasoza bigeze mu itegeko ry'icyumweru birahanuye neza yego rekaze tubisome turebe 414 turahera duhere kuri yasubiya ya gatatu iriya yo hasi ngo Satani na none yego reka dusome ngo Satani bari bamaze kuvuga ibintu akora agenda nyine bibi cyane mu buryo budasanzwe noneho bikagenda byonona isi yego noneho hepfo baranditse ngo rero ngo Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye yego yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu mbega ukuna amakumbi n'amashyo abagaragu amazu abana byose byayoyotse mu mwanya muto icyago gikurwa n'ikindi Imana niyikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi haleluya amen ibi ni ibintu biryoshye cyane ngo Imana niyo ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze ibiryo twavugaga mu kanya ngo ako azahagarika gusukwa imigisha yo ku isi kandi akura uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe
azihanganira bamwe kandi bahirwe kugira ngo umugambi ujye mbere abandi abateze ibyago maze abemeze ku Imana ariyo ibateje ako kaga igiye yiyereka tugeze ahantu bakomeye rero ndagira ngo abantu hano bahitondere igiye yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose azateza indwara n'ibyorezo kugeza imidugudu n'ibiroro bisigara ari amatongo n'ibidaturwa ndeka wenda tuvuge nko kuri iki ngo we satani ubwe yiyerekana nk'umuvuzi ukomeye yego sinzi niba waraza kukuvura yego satani ngo aze ubone wanaraza guteye urushinge nokuvuga ngo ubinyuze mu bantu satani yiyerekana nk'umuvuzi ukomeye ariko ngo akazabateze indwara urebe ngo muri iki gihe cya covid turi mu gihe ari kwerekana ubushobozi bw'uko ashoboye gukingira abantu ariko nyuma yuko abantu bakingiwe nanone biri kuza bakababwira ngo biri kugaragara ko ubudahangarwa buri kugabanuka bw'umubiri kugira ngo noneho babwongere bagiye kongeramo urundi ubwo niba urwa mbere n'urwa kabiri ruruyigabanyije ubwo urwa gatatu rurongera ubudahangarwa niko isi dusobanurira yego nukuvuga ngo igiye yereka abana b'abantu ahubwo Samuel ukiri aho urumva satani araza akiyereka abana b'abantu we araza agateza indwara z'ibyorezo yego noneho noneho imidugudu n'ibiroro bigasigara amatongo n'ibiki n'ibidaturwa yarangiza agahita agaruka nyuma nibya bikoresho tavuga ati rwose turabavura nta kibazo ibintu birasobanutse ngo yigira umuvuzi kabuhariwe ateza indwara z'ibyorezo imidugudu n'ibiroro bigasigara ari amatongo n'ibidaturwa yarangiza akagaruka ari umuvuzi kabuhariwe ibintu biratangaje cyane hepfo baravuze ngo iki baravuze ngo yego namagingo ya ari ku murimo we satani arateza impanuka n'ibyorezo ku nyanja no ku butaka umuriro wa kirimbuzi umurabukaze imyuzure inkuba imiyaga y'ishuheri kuburepfo na ruguru ibishyitsi hirya no hino kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo cyane mu yandi magambo arimo arakoresha ibi ngira ngo tumaze kubona amavideo atandukanye arimo arakoresha abana b'abantu yego barangiza noneho bakagenza gute bagasenya barangiza bagateza imyuzure inkongi z'imiriro impanuka n'ibiki byose birumvikana hiyongeramo n'ibitakozwe n'abana b'abantu ariko harimo umugabane munini cyane w'ibikorwa n'abana b'abantu byarangiza noneho ngo imbaraga ze ziracyari hehe ziracyari ku murimo ibi bintu bijyanye n'ibiza harimo ibintu byinshi cyane nk'uko twabibonye bituruka ku bana b'abantu kandi ni satani ugenza gute ubitera ariko hano imbere nk'uko twabibonye turaza kubona impamvu agenza gute abikora yego yarari kumwe rero ubutaka yego wakobereza kusoma yarari kumwe rero ubutaka yego maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho yego ahumanya umwuka wo mukirere ahumanya umwuka wo mukirere yego satani araza agahuwa mukirere oya birasobanura ngo akoresha abantu yarangiza umwuka wo mukirere ukagenza gute ugahumana harakoreshwa za nganda harimo harakoreshwa bya bindi bya silver za silver iodide bya dry ice bya bindi byose bagenda bakaruha mu kirere indege zikagenda zimenamo abandi bakaruhamo za rockets n'ibiki byose hanyuma ugasanga ikirere cyagenje gute cyahumanye byitwa ngo kirimo kiragirwa neza bimwe bigashokera mu nzuzi ibindi bikagenda bigashokera mu migezi ibindi bigatwara abantu ibindi bikagira gute hanyuma imidugudu n'ibirorero nyine bigasigara ari amatongo n'ibidaturwa twabonye ntuza bya biri bya biza byawe mu cyamagana 1952 mu Bwongereza twakomeje ahumanya umwuka wo mu kirere maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi kandi ari nako birimbura kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa aya magambo aratangaje cyane isi iri mu cyunamo ihindutse amatongo koko isi irononekaye ihindutse amatongo izarimbukana n'ibikomerezwa byayo ariko ibi bintu birasohora birasohora ngende baka covid 19 yego isi irimbukana n'ibikomerezwa byayo covid ntiyigeze irobanura iraroba ihere ku bayobozi bakomeye y'aba perezida abagize gute ukamanuka ukagira ku abanyamafaranga bakire ntabwo igeze irobanura ku butoni ngo isi zarimbukana n'ibikomerezwa byayo ariko Imana ikwiye gutabara isi amen isi yandavujwe n'abayituye koko bishe amategeko y'Uhoraho ntibubahirije amateka ye bishe n'isezerano y'Uhoraho yagiranye nabo kandi twabonye ko
isezerano ihoraho yagiranye nabo cyane cyane n'icyo gikomeye cyane yego ni sabato noneho ndari kintu gitangaje buretse uraje ubu satana agiye guhita noneho atanga noneho ikindi kintu ubu bishi sabato yego ariko bagiye kubaha isabato yindi kuko satana akunda gupirata agafata ibintu by'Imana akabipirata agahita habatuye isi pirate Imana yatanze original y'isabato ubu byanze bikunze mu gupirata y'isabato agiye gutanga indi sabato umva ikintu hano bagiye kuvuga yego ngo kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko bakorera Imana ari bo bateje ibyo byago ngaho no kuvuga ngo mu gihe turi mu gihe cy'ihindagurika ry'ikirere ibyari by'ihindagurika ry'ikirere bikaba bigiye kwerekeza mu mategeko y'icyumweru kugeza ubwo igisubizo kibitegeko ry'icyumweru bakabona ari nk'uko twabivuze abantu bakabona ari bw'ibintu bizakemuka none habagaragu b'Imana bazi Imana yabo bizera Kristo mu mitima bubahiriza amategeko y'Imana bakomeza isezerano ridakuka Amen. Aba bantu bo ntago bazifatanya n'aba bantu mu kugomera amategeko y'Imana. Boshwe. Ariko kuko batazafatanya nabo. Isiza yite vuga ati impamvu bitari kugenda neza nkuko twabiteguye. Aba bantu bari kubigira mu ruhare. Nuwo ngo abantu bazaba baramaze gutekenika kuko twabonye uburyo urabona Roma yatekenitse abantu batuyise. Umva reka kubwire. Aba perezida. Aba minisitiri, abacamanza. Abanyamategeko batandukanye abantu bikorera ku giti abafite ibigo byikorera ku giti cyabo ibigo bya za prive ibigo by'abagize mu nzego zose abantu ba rubanda rwa gisese kabaturage batazi na bakakiye gute amadini hose biragaragara ko Roma igiye kubatekenika mu gusenga yoboka mana ry'ibigirwa mana ku rwego rudasanzwe twamaze kuvuga ku byapaca mama n'ibindi bitandukanye n'indi myizere ridasanzwe noneho by'umwihariko noneho hicwa amategeko y'Imana tugiye kubona iyobokamana ridasanzwe rimwe ryahanuwe risoza amateka y'isi rigiye kwigarura isi yose kandi abantu bagiye gukubitwa mu mutego karundura batazi uko byagenze kubera iki kubera ko ibyitwa itegeko ry'icyumwe n'ibirishamikiyeho ntabwo byigeze byinjira nk'uko byari bisanzwe kubera ko ibyo bintu byari kuvumurwa n'abantu hawe ari kubwira perezida runaka w'igihugu ngo turaje ngo abantu bose ngo nibasenge ku cyumweru ariko nuramo kugaragaje ko ari impamvu zo kwirinda covid ukagaragaza ko ari impamvu zo kwirinda ihindagurika ry'ibidukikije ndetse ukanagaragaza ko ari kugira ngo umwuka mwiza umwuka uboneka wa oxygene kubera ko ibyokotsi byagende gute byagabanutse ibyo bintu azabyumva agire ngo ni ibintu bizima kandi umuntu wabitekenitse ku ruhande engineer wabyo gahunda afite no kugira ngo hatangazwe itegeko ry'icyumweru yinjize ubukamana rye kwisi hongere hasubizweho ubutware bw'ikirenga bwa papa buyobora abategetsi b'ibihugu ubuyobora isi buyobora iby'ubukamana buyobora ibya politike buyobora ibya ekonomi buyobora buri kintu cyose noneho isi yose igaruke mu butware nkuko byahoze mu myaka y'umwijima icyo nicyo kintu kigambiriwe ariko abaturage bise n'abayobozi babyo naba madini ntago ibyo bintu babibona ntago umuntu yakumva ukuntu agiye guhangana n'ihindagurika ry'ikirere sibyo agiye gufasha ibidukikije bikazasoza ari kwirukanka kubaruhuka isabato aho kugira ngo acungane n'ibyo bintu ahubwo bikazasigara ari kwirukanka ku bantu uwo ni umutego ukomeye abantu batezwe rero hano barakomeje baratubwira ngo itsinda ry'abarakaje ijuru itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja abubahiriza amategeko y'Imana ko ari bo nkomoko y'ibyo byago byose bahore babahindura abagome ubu biye gusoza bigarutse ku bana b'Imana yego hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru dimanche ngaho kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo bikazahagara ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose reka ya magambo tuyagarukira ahangaha ni ukuvuga ngo bazavuga yuko abantu bahakanye kugendera ku munsi w'icyumweru bakaba barakomeje kubahiriza isabato y'Uwiteka ari watumye ibyago bikomeza kubaho ngo bikazahagarara ari uko itegeko ry'icyumweru ryubahirijwe na buri muntu wese birasobanura rero ngo ukurikije buno buhanuzi ubu ni ubuki ni ubuhanuzi ibi byavuzwe kera ko ariko bizagenda
sibyo none ngo bizasoza bivuzwe yuko ikibazo kibiza kigomba gukemurwa n'itegeko ry'iki gihe cy'umweru ngira ngo abantu barebe umutego amacenga satana bayashyizemo abantu bareba amacenga arimo kugira ngo babashe kwiyarura turasaba abantu kugira ngo mu byukuri Imana itugenderere Imana itugenderere kandi Imana idufashe mu byukuri Imana iradukunda cyane mugiye tumaze kubona ibingibi twabonye uko atari ibintu bijyanye na no kumara amaranga donc kumara impuzo amatsiko ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo abana b'Imana barebe ko ibyahantu biri kugenda bisohora kandi uko abantu babona ibintu bigenda bisohora barushaho kugenda bigegurira Imana turasaba Imana kugira ngo abantu babashe gutekereza kuri bino bintu kandi uko tubona ibiza satana ari kugenda teza ibiza akagira gute ndetse hakabona igihe ateranya n'inama zigiye zitandukanye ngo zige kuri bino bintu natwe abana b'Imana dukeneye kumenya urugamba turiwe dukeneye gushyira amavi hasi tugapfukama kandi turangira wavuze ikintu gikomeye cyane ubu ni igihe ukurikije aho ibihe bigeze biragaragara neza ku itegeko ry'icyumweru ukurikije uburyo bino bya karemeti cenge tumaze kubona biri kugenda bigira n'urwego bimaze kugeraho nubwo tugaragaje uyu mucyo byanze bikunze biragaragara ko bitazasubira inyuma cyakora abana b'Imana bashobora gushaka gukizwa ndetse no kugendera mu mucyo bo bazagenza gute bazawugenderamo ariko isi yo muri rusange izakomeza icyerekezo yende gute irimo rero birasaba iki birasaba ko twitegura imperuka iratwegereye cyane itegeko ry'icyumweru riregereje kandi ubuhanuzi bugaragaza neza ko itegeko ry'icyumweru rimara gutangazwa imbabazi z'Imana zaba zigiye kurangira ku batuye isi muri rusange kandi ngo hazahitakurikira ibyago biri ndetse banavuze yuko ngo itegeko ry'icyumweru rimara gutangazwa leta z'uwe za Amerika izahita iniyiza izabishyira izabitangaza ku mugaragaro ariko ibihugu byose bizaba byabyemeje wigeze kuvuga ko hari uburyo ngo nacyo cyashyizwe kuri schedule muri COP 23 COP 23 birasobanura ngo ibintu biradusatiriye cyane uko tubona umuvumba rero udusatiriye reka twiyegurira Imana reka tugire imyiteguro no kuvuga ngo ni ugutanga umuburo nkuko Paulo yabutanze yego turabahendahenda muri Kristo Yesu amen kugira ngo buri muntu wese yunge n'Imana amen impamvu tuba twakomoje kuri izi ngingo zose zikomeye abari kugira ngo twongere kwibutsa abantu bisuzume utabigenderaga abigenderemo uwasubiye inyuma kuri ibyo asaba Imana kugira ngo imwongere imbaraga utabishyushye asaba Imana kugira ngo imwongerere umwuka wera umuntu utarigeze asobanukirwa byo wenda naye amasaha akaba atabisobanukiwe asaba Imana irushaho kumumurikira ariko umuntu w'Imana wutwumva wisayure amen kandi reka dusabe iyo bigeze nk'ahano tubwira n'abantu ngo bakure inkomyi mu nzira ushobora kuba usanzwe ufite n'uyu mucyo ukabona wuzura bugenderamo ukeneye gukura inkomyi mu nzira ese ukurikije ibintu bigeze hari ibyaha ufite utaratura cyane icyo kintu abantu bagomba kucyumva neza tugomba no kugitindaho iyo tuvuze ibi amakuru no gusohora ku ibyaha nowe yego tuba turi kubwira abantu ngo reba wiyunze n'Imana ibyaha byawe warabyatuye iby'Imana yaguhishuriye warabikoze umucyo wose Imana yaguhaye ukomeje kugenda ujya mbere uwushyira mu bikorwa umuburo uvuga nk'uko Yesu yawuvuze akavuga ngo igihe kirasohoye Marko igice cya mbere umurongo wa 15 igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri hafi nuko nimwihane mwemere ubutumwa bwiza Yesu igihe yari kuvuga cyari gisohoye ni nk'uko cyavuzwe muri Danieli ariko ahita avuga izingiro ry'ikintu yashaka ko abantu bumva nibihane Amen ubutumwa bwiza. Amen. Niki juru riba rigambira igihe ritugejeho bene uyu muburo. Reka Samuel mu gusoza dusoze dusoma rino somo kandi Imana ifashe buri muntu wese udukurikiye kuryumva neza. Yego. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu umurongo wa 17. Yego. Reka dusome. Nuko rero bakundwa. Amen. Ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushika amakwanya amen ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza amen icyubahiro kibike none n'iteka ryose amena murakoze cyane ndasaba ngo mukurire mu buntu mukure mukumenya Kristo amen icyubahiro kibike none n'iteka ryose amen amen rero dushime Imana ko yabanye natwe dushime ko ni Imana yafashije abavandimwe barimo bumva iki cyigisho dushime ko hari n'imyanzuro bafashe bakaba bagiye kwigurira Imana mu buryo bushya reka dusoza wongere udushyira imbere y'Imana
dusoze n'isengesho. Yego, reka dupfukame dusenga Imana. Amen. Data mwiza uri mwijuru umubyeyi udukunda turagushimye uhabwa icyubahiro. Amen. Tugushimiye kubanye natwe muri kino cyigisho. Kandi tugushimiye kutanze umuburo mwami kubatuye isi. Tugushimiye abakurikira igihe cyigisho kandi turakwingize mwami ngo bahe kugira ngo amagambo yumviswe mwaha. Abakore ku mitima bitegura ubwami bwawe kandi twese hamwe nabo mwami tuzabashe kugira mu bwami bwawe dutsinze ubutware bw'umwijima bwo muri yisi maze tugire mu bwami bwawe tugushima iteka ryose. Amen. Urakoze uko twumvise tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen.